Dioni, mbuye na rwitsi bagura kubita gatoki ku kandi ngo yaketse umuntu umurogera umurimo ngo kanda wazamufatira ngo sha ngo buretse ariko nkuwarinda yikoma rubanda yakoresheje DI Grow ifumbire ikungahaje abahinzi nange ndabimubwiye kandi dutandukanye rwose agiye kuyigura igisubizo ku muhinzi uzi icyo ashaka ni ifumbire y'umwimerere twagereranya n'iy'imborera DI Grow ikungahaye ku ntunga gihingwa ikagira imisemburo n'imyunyungugu bisazura ubutaka ikanarinda guhunguka k'ururabo n'imiteja umusaruro ugatubuka DI Grow ni ifumbire isukika igakoreshwa ku bihingwa byose yunganira imvaruganda ikuhirwa ku mababi bityo igihingwa kikagira ubudahangarwa ku ndwara mu bihugu mwumva beza cyane iyi fumbire niyo bakoresha bahinzi rero namwe mushaka gucuruza ifumbire y'agatangaza murayisanga muri DI Grow Seed Rwanda